ibihe byiza kuri uwo muntu wakoze subscribe kuri Gasuku Media TV no mu ngo abanyarwanda Jesu kizaba bipanga icyogere mu nkuba umwami w'abagore abanyarwanda abanyarwanda kazi nkuko mumbizi mba nibere muri za harakati zanje mukanya nkubitanye na video imaze iminota nk'ingahera no yari imaze amasaha agera muri 15 ni video yari yahuriye mu ingeture eshatu ubita Jean Claude muri ndahabi haza kuzamo witwa rukokoma Twagiramungu Faustin w'ikigoryi impamvu uvuga ibingibi nuko nahoze nireba ku ifoto hano nsanze narashaje kabisa pe yena asetse cyane ndumirwa pe ubwo ngo barimo barasesengura ngo ikibazo cy'umutekano mu cyo mu Republika ya Demokarasi ya Kongo babwegekaho ko umutekano wose waburiye aho waburiye ari mu Rwanda ubwo no kuvanga umutekano wo muri Republika ya Demokarasi ya Kongo Rwanda rwaragiye rurawiba ruza kuza kubakamo amazu cyangwa se ukumva umutekano uburyo barimo barawuvuga ni nk'amafaranga cyangwa se wenda ni nka zahabu cyangwa diyama cyangwa se wenda irindi buye ry'agaciro ntago umutekano bawuherezaga agaciro kawo ibyo ngibyo wenda reka mbyihorere sibyo nashaka kuvuga bwa twagira mu mwana nyagase ubu kuvuga kuri twagira nsigaye mbura n'uburyo muvugaho no kuri kw'Imana Twagiramungu Faustin rukokoma igisaza cyarindagiye kiba kirahagurutse gifashe ijambo baranagitubura cyane muri screen kiba kiravuze ngo urumva bwa Twagiramungu uyu nimba ari bwagira byose kwa kubyitiranga no kubwagura ubona ko nyine byose birajyanirana Twagiramungu Faustin uyu kwera gakunze kuvuga ko ngabatutsi bari ku ngoma kandi bakaba bakora ngo ubuhotozi bakaba avuga byinshi avuga ngo n'abatutsi bari ku ngoma ku munsi wa none muri iki kiganiro yaje kuvumbura noneho abamuhiga yaje kubavumbura urumva yajyaga beshya agira gute ariko ku munsi wa none yaje kuvumbura abamuhiga muri iki kiganiro Twagiramungu ubwe yivugira ko ngo hari abahutu baturuka za Leta Zunze Ubumwe za Amerika bakazi wabo kumuhigayo kandi bazi neza ahantu baba muri Belgique ariko ngo n'abahutu yanabaprejije cyane yabivuze neza cyane navuga ati n'abahutu nibwo bwa mbere kumva ko Twagiramungu avuze ijambo ry'ukuri nibyo koko kubera ko nibo bafitanye ibibazo muri bo kubera amacakubiri yababase ndetse n'ubwonko bwabo budakora ndimo ndavuga abo ngabo bafite iyo ngengabitekerezo y'amoko we noneho kubera ko azi abo bahigana ndetse n'ibyo barimo yavuze ko ari abahutu baturuka muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika bakajya kumuhiga iwabo aho yari asanzwe ngafite ngamasambu ngafite ngo n'ibindi bintu byanyazwe n'abo ngabo nyine bamuhiga basigaye bohereza n'abantu iwacu iriya hitwaga muri gisho abahutu bavuye muri Leta Zunze Ubumwe bakaza ngo kubaza naho kwa Twagiramungu baba koko ntasoni yabivuze neza cyane sinzi niba kameramani yaza kuza kugerageza akakana kagakata kagashyiramo akabumvisha uburyo yabivuzemo ni ikihe kibazo kiri mu Rwanda abantu baravuga ururimi rumwe kugira ngo atazagira umuntu uvuga ngo Jesu kizaba mipango mba ndimo ndabeshya ngira no abishyiremo nawe mubyirebere ubu nabaye mutindi sinajya kubeshya basigaye bohereza n'abantu iwacu iriya hitwaga muri gisho abahutu bavuye muri Leta Zunze Ubumwe bakaza ngo kubaza naho kwa Twagiramungu baba koko ntasoni twagira narakubwiye turi igisaza cyarindagiye cy'igicucu kiri aho cy'ikigoryi kirwa kivuga amahombo no kuba inzangano ndetse no gushaka gucengezamo abantu yo cengezamo atwara y'ingengabitekerezo ya Jenoside buri munsi nagiye nkubwira ibi bintu nagiye nkugira inama nkubwira urashaje twagira urashaje gerageza ushake ibindi bintu wajya ukora ukajyuka mu gitondo ugakora ka siporo bakaguhereza ka pizza ukarya pizza bakaguhereza n'igikoma cyangwa ka cyayi cyangwa ka kawa bikarangira utagirinze kujya kwandavura imyaka ugezemo ni imyaka yo kujya wicara hasi ugasoma ibitabo ugategereza ko Imana nyine iguhamagara bikarangira utarinze kujya kwandavura ibaze maginga ya ngaya nkanjye Jesu kizaba mipango ku myaka mfite nsigaye nza nkicara nkasesengura Twagiramungu ubwenge bwe
nkanongera nkanibutsa abanyarwanda n'abanyarwanda kazi bari hirya no hino kumwirinda bitewe nuko afite ibitekerezo biri toxique by'uburozi urumva nkawe twagira wabajije kujya ku ishuri uriga uraminuza unabona akazi muri leta ntago wagakwiye maginga yangaya kuba uvuga ubuhombo n'ubutiku n'ubuteshwa wirirwamo ifaransa birebire kuri za Twitter wanditse nta kintu na kimwe cyakubaka sosiyete nyarwanda ahubwo ari ibishaka gusenya sosiyete nyarwanda ibishaka gutera abantu ubwoba muri sosiyete nyarwanda ibishaka mbese bitera biteza imyiryane ibihakana bikanapfobya genocide akora abatutsi urumva rero twagira uzapfa nk'imbwa nyine iguye ku gasozi ejo bundi nakwibukije ko nagiye iwanyu maze kugera iwanyu mu rugo kwivuko aho wavugaga ko bakunyaza ariko haracyahari gusa nta nzu nasanzeyo nabaje abaturage barambwa ngo inzu yarasenywe yasenywe na bene wanyu twagira nabajije abaturage muri video warabibonye bakubwira ko itongo ryanyu riracyahari hariya amasambu yanyu aracyahari sinzi impamvu wagiye kubeshya abantu muri iyo video mwakoranye na bamurinda habi ubeshya ko ngo wanyazwe uzaze ngewe Jesus kuzo mipango ujyane wanyu nubwo kuhagera byangoye kubera ko utigeze ugira icyo wakorera mu gihe wari ku buyobozi wagakwiye kuba waragejeje y'umuhanda ari ku maginga ya ngaya usigaye ugira isoni n'ipfunwe ryo kuvuga ko hari yari iwanyu kubera ko ntacyo wahamariye ikigoryi gusa ibintu utakoze ukiri umusore ubona wabikora ubu ngubu uru rusaza rukukurirwa urugoryi banambwiye kudasiramuye ndagira ngo ngewe nzakwizanira i Kigali nkujyane ku bitaro twagira twumvikane kino kintu nzagufata nkuzana i Kigali ku itike yanjye nkwishyurire na pasiporo niba ntayo ufite kuko wenda ushobora kuba utayifite bitewe n'uko uba wiri kuvuga amagambo y'amahomvo n'ibyo byose kandi na polisi yagiye kuripotinga kenshi hari igihe ushobora kudafite pasiporo ndagushakira na pasiporo nkuzane nje kugusiramuza i Kigali ku bitaro bya Kanombe cyangwa se kujyane ku bindi bitaro ari ibitaro byinshi cyane amavuriro ameze neza hano mujyi wa Kigali niyo mpamvu ubona nsigaye narahakunze nzagenda ngusiramuze uzamara ibyumweru bibiri nkugaburira nkwerekana ukoresha umusarane nkaguhereza pozo za danje ariko ukareka kujya wiri kuvuga amagambo ameze gutyo ayo magambo uvuga amenya ari kwa kudasiramuye wa gicucu cy'igisaza kigoryi gusa uruhu rw'urusaza ruzima rwigeze kubaho urugyobozi rwirwa ruvuga amagambo y'amateshwa atubaka sosiyete koko ubwo se wigisha ibiki ariko wumvise ukuntu abantu b'iwanyu bakunenga wa kigoryo wumvise ukuntu abantu b'iwanyu bakunenga bakagu bakicuza n'impamvu wavukiye muri karitsiye yabo uruhu rw'urusaza maze kumenya kudasiramuyeho noneho narababaye cyane ndababara cyane ndagira ngo abanyarwanda bose nkuko nawe wirirwa ubiba amacako biri mu banyarwanda ubiba inzangano ubeshya bishya ugira gute ndagira ngo nanjye ntagire nkore insensibilisation mbabwira ko ukwiye kubanza gusiramurwa ubundi ukongera ugasubira kuri mutandao uza kuza kuvuga amateshwa n'ubugambo budafite ishinge na rugero ugomba kubanza kwisiramuza ugomba kubanza kwisiramuza mbere na mbere ubwo rufirimbi ntabwo uzajya ugenda ngo uri kuvuga avuga amagambo nzagutangira amafaranga bagusiramure nzara gusiramuriza i Kigali apana kuvuga ngo yego za Belgique wirwa ubundabunda bakugaburira ibipiza byashaje nzakuzana i Kigali yewe ngo usiramuze uzapfusiramwe wa kigoryo ubwo rusaza gusa twagira ujumbabaza cyane buriya ntago nagakwiye kubona urunu nkawe rw'uru intellectuel rwagiye ku ishuri rwirwa ruvuga amagambo y'amahomvu ubwo wumva kweri nani isoni biguteye ariko video yanjye ndabizi neza kujya uyireba aho wicaye ndabizi video yanjye uyirebye aho wicaye nawe wumva nyine hari akantu narakubwira ni njyewe nzakora ibishoboka byose sinzakubahuka kubera ko wenda mbyutse mu gitondo numva nshaka kukubahuka ngendera ku bitekerezo by'ubugoryi watanze nkabisesengura nkakwereka ukuri kwabyo ubu ni nkagutwika agashono ka nyoko iyi ni kasuku media tv ni wa muhungu w'abanyarwanda Jesus wampanga icyogere mu nkuba mukore subscribe cyangwa mu rurere